Reka mbasuze kandi mbivuze byiza mwe muje kudukurikira kandi mudasiba kudukurikira umunsi ku wundi. Reka tuze by'umwihariko n'abakunzi bacu bari muri diaspora aho bari bumve ko tubaha ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Element Ele ndetse n'umunyamakuru wakunzwe cyane hano mu Rwanda Yago Pondati bongeye guhuriza hamwe urukundo rukomeza kubaranga. Kuri iyi nshuro Element yahuye na Yago, dore ko abangaba nyine bari bamaze igihe batavuga rumwe. Yaraciyeho igihe kinini kigera ku mezi n'amezi ndetse yaragiye no gushyira hafi umwaka uyu Element Ele atavuga rumwe na Yago Pondati. Ku inshuro rero bahuye bahurira Kampala harani mu Uganda nyine, dore ko uyu Element Ele yari afite igitaramo nyine, dore ko ari n'igitaramo yarayakoze ubundi yitwara neza kuri stage. Ni nyuma yaho Yago Pondati akomeje kwibasirwa rero n'abakoresha imbuga nkoranyambaga, nibwo yahise afata icyemezo cyo kujya kwibera hariya muri Uganda kugira ngo abashe guhunga izi mbuga nkoranyambaga, dore ko nyine bakomezaga kumwibasira ubudatuza bitewe n'indirimbo yagendaga asohora buri kanya. Yago yavuze ko agiye gukomereza ubuzima bwe muri Uganda, nibwo rero yagiye amara igihe kinini atavuga, dore ko bamwe mu basitari bagiye batandukanye bagiye batavuga rumwe, haba inshuti ze cyangwa se abahoze ari inshuti, bose bagiye batandukana mu buryo butunguranye, kugeza aho na Element Ele yabaye umwe rero mu bo batajyaga bavuga rumwe, ariko kuri inshuro bongeye guhura ubundi bahuza urugwiro. Uyu Element Ele yari yagiye mu gitaramo hariya muri Uganda rero nk'uko twari tumaze kubigarukaho, akaba ari igitaramo yahuriyemo na Shiba Kalungi. Uyu nawe muramuzi ko yaraheruka gukora igitaramo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hamwe n'umuhanzi wacu Bruce Melody. Uyu munsi rero yongeye guhurira ku rubyiniro na Element Ele, aha ni muri comedy yari yateguye nyine ari mu gihugu cya Uganda, nk'uko wenda twakumva Jenny's Comedy Show, nabo rero ni show ya comedy ibera hariya mu gihugu cya Uganda. Element Ele yagiyeyo ku munsi w'ejo, nibwo yafashe rutemikirere ku mugoroba ashyika mu gitondo cya kare rwose yaramaze kuhashyika. Gusa uyu Element Ele yarabanje kujya gushyigikira cyangwa se kwifatanya na bamwe bari bari mu bitabiriye iserukiramuco ya Siga Art Festival. Iri serukiramuco ryateguwe n'umusizi Rumaga, rikaba ari ni serukiramuco riza gusozwa ku uyu munsi rigasorezwa i Huye nyine, dore ko bamwe mu baturage bamaze kuhasesekara kuri ubu ngubu ndetse biteguye gutaramirwa n'abasitari bagiye batandukanye. Uyu Element nubwo atabashije kurisoza, ariko n'umwe mu bifatanyije nabo rero mu gutangira mu rugendo bagiye bakora, dore ko bagiye basura ahantu henshi nyaburanga, bikaba rero ari ibintu byinshi byagiye biranga iri serukiramuco. Iyi rero yabaye inkuru nziza ku bakunzi ba Element Ele ba Yago Pondati, ndetse bifuza n'ikindi kintu kiri big cyangwa se kiri strong. Mu bafana babo bagiye bavuga bati dukeneye ikindi kintu nk'aba big energy, cyangwa se nyine dukeneye indirimbo nshya. Dore ko uyu Element yaraheruka rero gukora cyangwa se kurambika ibiganza ku ndirimbo Suweja, akaba ari indirimbo rero yakunzwe cyane kugeza amagingo, akaba ari indirimbo imaze kurenza views hafi 5,000,000. Aba n'abantu benshi rero bamaze kuyireba, dore ko nyine yarambitswe n'ibiganza n'umuhanzi Element Ele. Haribazwa rero bati ese ko bamaze guhura biragenda bite? Barakora indirimbo nshya cyangwa biragenda kimwe n'abandi bahanzi bose twagiye tubona bagiye basanga Yago Pondati mu Uganda, ariko n'ubundi bakavayo nyamara umubano wabo ugakomeza kujegajega. Uyu Element Ele kuri uyu munsi rero yakoze icyo twakwita nka stage nziza, aho yitwaye ku rubyiniro rero n'abafana bakaba bikunze, bitandukanye n'ibyo yaragiye gukorera mu Bubiligi stage ntabwo yamubanye nziza, dore ko n'abakunzi be bagiye babigara ko bavuga bati Element Ele ntabwo witwaye neza kuri stage, ntabwo stage yari ishyushye, ugerageza ishyushye stage ku inshuro ubona rwose ko ibintu bishyushye kandi ari byiza cyane, dore ko ari n'ibintu byongeye gushimisha bamwe bakunzi ba Element Ele. Kubona rero yongeye agaruka mu murongo, ni ukuvuga nyine mu bitaramo. Gusa akenshi bakunze kwibanda ku kintu nyine cya Element uburyo yitwara stage, gusa ubusanga nawe agendana n'indirimbo ze uko zigenda. Urabona indirimbo ze ari ukuntu zigenda gake gake, ndetse na Element Ele akunze kugenda rero muri uwo mujyo, ugasanga ari kugenda gake. Ku inshuro banezerewe barishima, ndetse baravuga bati Element Ele rwose kuraje kandi ukomerezaho.
harashize igihe gito cyane uyu Yago Pondat amaze gusangiza cyangwa se kuvugira ku bamukurikira kuri live, ni live ya TikTok radio, ubwo yabwiraga abamukurikira babaza bati ese murabyumva mute ngarutse mu biganiro. Ati mwabyakira mute rero ngarutse mu biganiro nk'ibiganiro twahuze dukora, dore ko Yago Pondat afite rero itafari rikomeye cyane hano ku muziki nyarwanda, yazamuye impano nyinshi, yabaye ijwi rya rubanda. Kuri inshuro yongeye guca amarenga yo kugaruka mu biganiro, gusa we nubwo atagaragaje cyangwa se ngo avuga ati ese nzaza mu Rwanda, gusa haribazwa bati ese ibiganiro azabikorera he, dore ko nyuma y'uko yaragiye muri Uganda yavuze ko ari hagiye gukomereza ibijyanye n'ibiganiro bye, gusa ntago haciye kabiri ibiganiro yaje kubireka, sinzi icyabiteye, gusa dore ko uyu muhanzi atasibye cyangwa se kugaragaza urukundo afitiye music. Kuri inshuro rero nabwo akaba akomeje gusohora zimwe mu ndirimbo ze nyine, dore ko ari gukora kuri album ye afite, dore ko uyu Yago Pondat afitanye n'indirimbo n'umwe mu bakunzi cyangwa se mu bafite izina rikomeye muri Uganda, Palaso, akaba rero ari indirimbo bakoranye, akaba ariyo nshyashya afite kugeza magingo aya. Gusa rero aribaza bati ese Yago nagaruka mu Rwanda azakomeza ibiganiro cyangwa azabaje gusura yongera asubireyo. Yago yagiye avugwaho byinshi kandi ndetse nawe agenda yitangariza byinshi, dore ko yagiye avugwa rero n'umudamu we cyangwa se n'urukundo rwe bari barajyanye muri Uganda, akaza rero kumuta akajyana n'umwana. Gusa Yago we akomeza avuga ati iby'abagore mwe mubiretse, akagenda abica iryera. Kuri inshuro rero turitegura indirimbo ya Element L ndetse na Yago Pondat cyangwa. Icyo usabwa rero nuko nagusaba gukanda subscribe kugira ngo byose byiza nyine birano bitazigera bigucika, kugira ngo n'amakuru mashya uzajye uyabonera hano. Ibuka rero gukanda subscribe niba utarayikora, kandi ukakora share ku nshuti zawe. Kimwabanye nyitso wakanda. Ndabashimiye.